Mwiriwe neza nshuti z'urubuga hakurya y'ubuzima. Uhoraho abaha umugisha abarinde, Uhoraho Uwiteka umwami nyiringabo, Uhoraho Uwiteka umwami nyiringoma, Uhoraho Uwiteka umwami nyiribihe, Uhoraho Uwiteka usumba byose abaha umugisha abamurikishirize mu maso he abagirire neza, Uhoraho Uwiteka usumba byose we rukundo rw'ukuri ruhoraho, ise w'ibifite imyuka byose, abaha umugisha abarebe neza abahe amahoro. Ndabasuhuje bana b'Uhoraho, Uhoraho abaha umugisha mu nzira zanyu zose nk'uko muzimutegererezamo. Ndabasuhuje namwe bana b'umubi, Uhoraho abababarire kuko mutazi ibyo murimo. Bana b'Uhoraho, uyu munsi hari icyo mbasaba. Ndabasaba ko mu nzira y'umwuka murimo muzi urumuri icyo ari cyo, muzi amasengesho icyo ari cyo, ndagira ngo mwohereze urumuri, mwohereze urukundo, mwohereze imbaraga z'umucyo ziva kuhoraho ku muvandimwe Karasira Aimable urwaye, kandi akaba ari no muri gereza afunze. Mu musengere rero kuko ararwaye kandi arwaye bikomeye. Mumwoherezeho urukundo, mumwoherezeho amasengesho yo kumukomeza, naramuka yambutse yambuke hakurya amahoro. Uyu munsi tugiye kureba chakra ya gatanu. Iyi chakra ya gatanu ni nayo yitwa 5e chakra cyangwa chakra de la gorge, chakra yo mu muhogo, cyangwa centre de la communication, icyicaro cyo gukominika n'abandi, cyangwa se vishuddha, aho ni mu gisanskrit. Mu gisanskrit yitwa vishuddha, ikaba ari chakra ya gatanu. Iyi chakra iba hagati y'icyitwa la pomme d'Adam cyangwa se ingoto, hamwe n'icyitwa la fosse jugulaire, ni ukuvuga umwobo uba iruhande rw'ingoto. Ibara ry'iyi chakra, iyi chakra nk'uko tubonye ni iya gatanu. Ibara ryayo ni bleu clair, ni ubururu bukeye, ni bleu nuancé de vert, ni ubururu buvanzemo icyatsi ndetse na argent, n'ubururu bujya kuvangamo argent. Icyerekezo cy'iyi chakra
ku bagabo icyerekezo cyayo ni icyerekezo cy'inshinge z'isaha, aho zerekeza. Ku bagore ni icyerekezo gitandukanye n'icyerekezo cy'inshinge z'isaha. Fonction sensorielle muri za sense eshanu, iyi ikoresha l'ouïe, kumva. Iyi chakra de la gorge ni icyicaro cyo kuvuga, ni icyicaro cy'imbaraga zo kuvuga, ni icyicaro cy'ubuhanga mu kuvugana n'abandi n'ubwenge bwo kuvugana n'abandi. Nicyo cyicaro duheramo tubasha gusobanura hanze yacu abo turi bo, no kubasha kuvugana n'abandi ndetse no kubabwira ibyo twumva, ibyo twiyumvira, ibyifuzo byacu, amarangamutima yacu, ibitekerezo byacu, ibibazo byacu. Ntabwo umuntu aba yibeshye avuga ko iyi chakra yo mu ijosi, yo mu muhogo ari umuvugizi w'izindi chakra zose, umuvugizi, porte parole. Gusa iyi chakra ntabwo ari icyicaro cyo kuvuga utoboye gusa, oya. Communication nanone izamo gusabana n'abandi, bizamo n'amageste, hazamo n'ibikorwa, hazamo nuko amaso yawe areba, hazamo nuko mu maso hawe uburanga bwawe bumeze, hazamo icyo nakwita expression artistique et littéraire, hazamo la faculté de création, hazamo ibintu byinshi cyane, ibintu byinshi tuvuga. Umuntu ashobora kukubwira ko agukunda mu maso akureba ukuntu ukamenya ko akwanga, ariko nyamara mu mvugo wavuze ko umukunda. Umuntu ashobora kukwaka ikintu runaka akureba ukuntu ukamenya ko ibyo avuga byose ari ukubeshya. Iyo uzi kwitegereza mu maso he ukareba, biba bigaragaza uwo ari we, icyo agamije. Amaso yacu agaragaza nanone icyo dushaka kuvuga. Mu maso hacu nayo, usibye n'amaso ayabiri, ariko no mu maso hacu haravuga buri gihe. Intoki ziravuga. Ngira ngo muzi yuko abatumva n'abatabona n'abatavuga bafite geste bakoresha. Nabwo ni inzira yo kubasha kuvugana n'abandi. Gusabana n'abantu cyangwa kubasha kugirana communication n'abantu ntabwo ari bijya imbere mu mujyo umwe bitagaruka. Aha niyo mpamvu iyi chakra yerekeje mu kuvuga no kumva, kuko communication, gusabana n'abandi harimo kuvuga ukababwira bakakumva, ariko harimo no kubumva ubwabo, ukumva icyo bavuga. Ahangaha biba bifite icyo bivuga. Communication ntabwo ijya muri sens unique, oya. Niyo mpamvu rero iyi chakra isirikiye kuri sens muri za zindi eshanu ya l'ouïe, donc kumva. Iyi ngiyi niyo iduha ubushobozi bwo kumva abantu neza, bwo gutega amatwi abantu no kubumva icyo bashaka kutubwira, kubatega amatwi. Ubu bushobozi bwo gutega abantu amatwi ntabwo ari bijya hanze gusa, ariko harimo no kubasha kwitega amatwi wowe ubwawe. Iyi chakra yo mu muhogo itega amatwi abandi, ariko itega amatwi n'izindi chakra, hanyuma ikumva ibibazo zifite mu buryo bwo mu mubiri, ikumva ibibazo byo mu mubiri nk'indwara, ikumva ibibazo bijyanye n'imibanire y'abantu mukundana, ibibazo biri mu nzira z'imibonano mpuzabitsina,
ibibazo biri mu nzira z'imitekerereze y'ubwenge n'ibibazo biri mu nzira z'imitekerereze yo mu buryo bwo mu mwuka, kubera yuko ibasha no kumva nanone chakra yo mu mutwe ariyo chakra couronne, ariho haba imagination, créativité, intelligence n'ibindi. Imitekerereze, ibitekerezo biva hasi bijya hejuru, ibiva hejuru bimanuka, mbere yo kubishyira hanze ibivanamwo amakuru aturuka hanze ikabizamura hejuru, hanyuma ikaza kubisobanura ikongera ikabimanura ibijyana hasi. Iyi chakra yo mu muhogo niyo dukoresha tubwira abantu ukuri, niyo dukoresha tunaririmba bakumva ukuri kw'ibyo tuvuga. Iyi chakra icyo bita fonction physique zayo ni izihe? Iyi chakra iyobora imyakura y'ijosi ryose, igategeka les vertebres cervicales, igategeka urwasaya, igategeka ururimi, igategeka les cordes vocales, imigozi icamo amajwi, igategeka icyo bita pharynx na larynx, igategeka les bronches na oesophage ndetse n'amatwi. Nanone kandi ifite ubushobozi bwo gukoresha amaboko n'ibiganza byacu. Iyi ngiyi niyo ituma navuga ko ariyo yishingira ugukora kwacu mu buryo bw'umubiri no mu buryo bwo mu bwenge, uko tugenda dukura tuva mu bwana tujya mu bukuru. Iyobora neza ugukora k'umubiri, iyobora nanone neza ukuvangwa kw'ibyo turya n'umwuka no kubihinduramwo iby'imbaraga. Ibyo turya biduha imbaraga mu mubiri no mu bice by'umubiri byose bitandukanye no mu myakura niyo ibikora. Iyi chakra iyo ifunguye cyane ituma umuntu ari wa wundi usanga afite ikintu bita irondogora rikomeye cyane cyangwa rogore, imyitwarire iba yarabase umuntu akarondogora ntabimenye, umuntu agakora ibintu ntamenye ko abikora, ugasanga umuntu ntago ajya abasha kumva abandi. Umuntu utabasha kukumva wamubwira ntiyumvuka, ujye umenya ko chakra ye rwose ifunze bikomeye. Uyu muntu ashaka guhora afite ukuri muri byose. Uyu ni umuntu utakwizera kuko agira ibintu bita tendance hypochondriaque. Usanga iyo avuga amaboko ari yavuga cyane, ugasanga intoki arazikoresha cyane kugira ngo abantu bamwemere, ugasanga arakora ibintu nk'ibyo muri za filime na za théâtre, mu bintu by'ibiganiro by'amafuti, ugasanga we yabigize ibintu byo hejuru cyane kugira ngo yemerwe. Usanga ibiganiro byose ari ushaka kubyiharira, usanga afite tendance ku cyo bita mythomanie na megalomanie. Mu nzira zitandukanye bizaba ngombwa yuko umuntu akora kuri chakra de base kugira ngo uyu nguyu akire, ugakora kuri chakra ya plexus solaire na chakra yo ku mutima celui du cœur, ndetse n'ijisho rya gatatu niyo hano mu gihorihori chakra couronne. Pardon. Iyo iyi chakra nanone kandi ifunze cyane, umuntu agira timidite, agira ibintu bimeze nk'amasoni, atinya kuvuga. Iyo avuga wumva amagambo adasohoka, aradidimanga cyane, kuvugira mu bantu biramunanira. Atangira kuvuga ukabona arimo aratitira, amagambo akisukiranya mu buryo budafite aho biva naho bigera,
icyo atangiye nta kirangiza mu kuvuga, ibintu bye ntabwo bigenda ku murongo. Ijwi rye usanga ricikamo ibice, rivuga nk'iry'akana, ubundi ukumva riranacecetse ntirivuga kandi we arimo kuvuga. Iyo avuga ubona mu maso hatanyeganyega, ameze nk'ishusho. Usanga avuga ameze nk'ishusho atanyeganyega, intoki ntizikora, mu maso reka da, amaboko reka da, avuga nk'ishusho iri aho ngaho. Uyu muntu ntabwo yigirira icyizere, nta cyizere yigirira, aba nawe ubwe atiyizeye mu kubwira abantu bakagira icyo bumva. Usanga iteka avuga ati njyewe icyo navuga ntabwo cyakumvwa, njyewe se ninde wanyumva. Usanga rero iteka nanone ntabwo ajya aba naturel. Iyo umubwiye uti ku muhanda hari umuntu w'imineke uzanye imineke, arakubwira ati reka nambare kositime atabona asa nabi. Mu kanya uti hari uzanye ibitunguru, ati reka nambare indi myenda, iyi ngiyi irasa nabi reka njye guhindura. Afite uko aba ashaka ko abantu bamubona byamurenze. Usanga uko abandi bamubona bimutegeka. Uwo chakra yo mu ijosi iba ifunze bifatika. Hari n'igihe narabibonye inshuro nyinshi aba ari intyoza mu kuvuga, ariko ategekwa cyane, ari umugaragu w'abandi. Ni ukuvuga ngo uko abandi bamutekereza, uko bamubona, ni ibintu yitaho cyane kurusha uko yiyitaho we ubwe ku giti cye. Uyu muntu usanga ari umuntu utagira ukuri muri we, usanga ahora abeshya cyane bifatika. Ni umubeshyi rwamwa. Agira ibintu bimeze nko guhubuka. Anga biterwa n'iki? Amakuru y'ibyo abonye mu mitekerereze ava muri chakra z'umubiri, ntazamuke ngo ajye muri chakra zo mu mutwe. Noneho ibyo avuga akumva we ubwe icyo arimo avuga ntabwo akizi, ubwoba bukamufata akadidimanga. Abangaba nibo binjira mu bintu ugasanga, urugero, niba yinjiye mu nzira y'umwuka, urugero agiye gusenga, yagerayo agahita atwarwa, akarusha abandi gusenga cyane, akiyiriza, akaba yakwicwa n'inzara, akajya mu myobo, akajya gusengerayo, akajya he ukumva yapfiriyeyo. Ibintu nk'ibyo ngibyo, ibyo agiyemo abikora nabi, akabikora nta gutekereza, kuko chakra ze zo hasi amakuru zimuha yose, l'information vient directement des chakras supérieurs sans transiter par ceux du corps. Donc ibintu bivuye hejuru mu gice kimwe ntabwo bigera kuri chakra zo hasi, ibivuye hasi ntabwo bigera ku byo kuzo hejuru. Hari aho bigera bikaba coupe, bigahagarara. Ni wa muntu ushobora kurwara indwara ntabyumve, akazabyumva ari uko yikubise hasi akuma. Ahangaha iyi chakra de la gorge cyangwa chakra yo mu muhogo niyo ugomba gukoraho cyane, ariko ushobora gukompleta traitement ukoresheje gukora kuri chakra de base kugira ngo agere courage na sens de réalité no kuri ibintu uko bimeze mu by'ukuri, ndetse no kuri chakra ya plexus solaire kugira ngo agire sens de l'amitié, générosité, tolérance, agire amenye kugira icyerekezo cy'ubushuti nyacyo, agire ubuntu kandi agire kwihanganira abandi. Amabuye ya ngombwa kuri iyi chakra ni ayahe? Ni amabuye bita pierre bleu pâle, ni amabuye y'ubururu ariko bwajutse. Aya ngaya afasha chakra de la gorge gufunguka, igafungukira mu cyo bita intuition, kuyoborwa mu bundi buryo, kumvira ahandi hantu. Aya mabuye ni ya za aigue marine, cyanite, cordierite, damburite bleu, diamant bleu, éclase bleu, fluorite bleu, hémimorphite, labradorite, topaze bleu, saphir bleu clair de Ceylan, tourmaline indigorite clair. Hari na pierre bleu verte, amabuye
y'icyatsi kivanze y'ubururu buvanze n'icyatsi. Aya afasha umuntu kuvuga no kuririmba neza. Akora ikiraro hagati ya chakra yo ku mutima, chakra du cœur, na chakra zo hejuru. Aya mabuye yongera ubwenge. Ni za aigle marine, amazonite, apatite, chrysocole, dioptase bleuteux, donc y'ubururu, émeraude bleuteux, éclase, fluorite bleu verte, hémimorphite, œil de faucon, opale noire, A dominante bleu verte, tourmaline bleu vert, pale na turquoise. Aya mabuye arafasha. Amabuye argente wakoresha amabuye ajya gusa nka argent atera moderation, kwifata, donc kumenya kwitegeka, puissance. Puissance ni ubutware, ubutware mu byo ukora kugira ngo imbaraga, ubushobozi utakekanye. Ukagira icyo bita justesse d'appréciation et de ton, kumenya kwapresiya ibintu no kumenya kubiha ijwi bikwiriye. Ukoresha ibuye rya hematite, maricasite, galene, argent natif na litire. Hanyuma biba byiza kugira affirmation personnelle ushyiraho. Izi affirmation zigufasha kudevelopa iyi chakra, kandi nawe umubiri wose, chakra zo hasi nizo hejuru zigakora. Affirmation ya mbere nivuga ngo avec bonheur je révèle mon être divin au monde. N'umunezero mwinshi nderekana undimo ungize w'ijuru, uhoraho, uturuka ku Uhoraho, ndamwereka abariho, ndamwereka isi. Ni gute? Exprime-toi sans entrave, jya uvuga nta birantega. Umuntu uvuga ibintu bimutega bigira gute byinshi cyane, bigaragaza ko anabeshya. Ni kimwe mu byo uvumburiramo umuntu ukubeshya. Jya uvuga ari urwijyane. Ni uko nguko uzamenya uwo uri we, kandi ni nako uzaha abandi ubutwari bwo kugukurikira. Muri iyi nzira yonyine uzamenya mu by'ukuri, unabashe kuzamura wowe w'imbere. Uzamenya wowe w'imbere, ubashe no kumuzamura. Muri wowe Uhoraho yashyizemo udasanzwe, umwe wenyine kandi wuzuye. Uri udasanzwe, ntabwo usanzwe, nta babiri bari ku isi bameze nkawe, ntabo, kandi uruzuye. Ufite uburenganzira ku byo ukeneye byose kugira ngo utegeke ubuzima bwawe bwose, no kugira ngo ugire umunezero. Ibyo byose Uhoraho yabigushyizemo. Baho kandi werekane uwo mwuzuro w'ibyo bintu. Ubyitegereze, urebe, uvumbure uburyo bizaguha amahoro n'umunezero. Mu guha imbaraga ukurimo udasanzwe kandi wuzuye, unagomba gushyira hanze, akagaragaza imimerere y'ijuru muri wowe hano ku isi. Uzakoresha ibuye rya chalcédoine. Iri buye rya chalcédoine rirafasha cyane, na œil de tigre cyangwa tiger eye. Ububani uzakoresha ni patchouli. Affirmation yindi nivuga ngo en toute situation, mu buzima bwanjye bwose bwa buri munsi, muri situation zose zitandukanye, je fais appel à ma force créatrice et j'exprime mes talents
artistique. Mu nzira zose z'ubuzima, muri situation zitandukanye, mpamagaza imbaraga zanjye ruremyi kandi mbasha gushyira hanze impano zanjye z'ubugeni. Iki ngiki ni ikintu nababwira kivuga ngo chaque être humain est un artiste en son genre. Iri ni ihame ry'ukuri nabonye rifatika. Buri muntu ni umuhanzi, buri muntu ni umunyabugeni udasanzwe, buri muntu nta n'umwe mbanyemo. Ashobora kugena ubuzima bwe uko azabubaho, nk'uko umuntu ahimba ikintu akagishyira hariya akavuga ati dore nahimbye indirimbo nziza barayikunda, dore tubasha guhimba indirimbo nziza abantu bakazikurikira, tubasha guhimba ibisigo byiza abantu bakabikunda, tubasha gushushanya ikintu bakagikunda, tubasha gukora ikintu runaka abantu bakagikunda, ariko ntabwo tujya tubasha guhimba ubuzima bwacu dushaka kubamo ngo tunabubemo. Usanga tugera aho ngaho tukaba mu buzima abandi bashima ko ari bwiza. Par contre wakagombye kubaho mu buzima wowe wishimira, wagennye, wahanze, ubwo buzima bukaba ari ubwawe, kuko nta wundi uri umwe wenyine kuri iyi si, nta babiri nkawe, kandi ntawe uzakuberaho ubuzima bwawe, nta n'ubuzaberaho ubuzima bwe. Ubuzima bwawe bubeho uko ubugennye, bufasone, bushushanye, bugira ukuntu ku buryo bugenda bukaba ubuzima bwiza cyane, nk'uko ushobora guhimba indirimbo ikomeye, nziza, iryoshye kandi igakundwa. Koresha impano yawe yo kurema ufite ituruka kuri so, kungahaza ubuzima bwawe n'ibikorwa byawe urukundo. Zana ibuye ryawe ku nyubako y'ibiriho hano mu isi, kandi urabishoboye, kuko numara kumenya uwo uriwe, ukamenya ko utagomba kwigana abandi, ibuye ryawe uzarizana ku nyubako yo muri iri sanzure. Uzahashyira ibuye rizamenyekana uko mwumva ngo uriya yari ibuye rikomeza imfuruka, nawe uri ibuye rikomeza imfuruka mu nzira yawe. Nawe uri ibuye, ukwiye kuba ibuye rizibukwa, ukwiye kuba uzasiga igikandagiro cye hano ku isi, bakajya bavuga ngo hariya ni kanaka wahakana, hariya ni kanaka wahanyuze, hariya ni kanaka. Ariko si ubikora ute? Wibera mu bitekerezo by'abandi, ibyo bashima nibyo ubamo, ariko wowe ibyo ushima nta na kimwe ubamo, byo byarazimiye. Ibuye rizagufasha gukora ibi ngibi ni iryitwa ruby. Ubu bantu uzakoreshe soje officinale. Affirmation yindi nivuga ngo l'amour et l'authenticité dominent ma façon d'être au monde. Urukundo no kuba njyewe nyawe w'umwimerere nibyo bitegeka uburyo mbaho hano ku isi. Vuga uwo uriwe, ibigushimisha n'ibikubabaza, bivuge ubyemeze n'imbaraga z'umutima wawe, kandi ubikorane urukundo. Ahangaha niho abahanzi benshi bagirira imbaraga. Ibi murimo abivuga n'imbaraga nyinshi, bigasingira abamureba, bagatwarwa, bakishima. Ugasanga umuntu aririmba indirimbo yayishyiramwo ukuri kwe kose, abantu bakagenda. Bajya bavuga yuko indirimbo ya Orpheus, iyo witwa Orpheus mujya mumwumva muri mythologie grecque, iyo yaririmbaga ngo amabuye yabashaga kurira, amabuye akarira.
niba ushaka rero kugira ngo ugire icyo ugeraho, niyo cyaba giciye bugufi atari ukujya kuriza amabuye, intambwe yose uzatera yerekeza mu rukundo no mu kuri izagufasha kubyutsa muri wowe umuhanzi ukomeye ufite imbaraga nyinshi zimutuyemo atari yabasha gukoresha. Uwo muhanzi ukurimo, uwo munyabugeni ukurimo, mukangure ukoresheje gutera intambwe buri gihe werekeza mu cyerekezo cy'urukundo n'ukuri. Ibyo bibe ari byo bigena intambwe zawe. Ibuye rizagufasha ni kohayi, kandi kuri korayi ujye ukoresha ibuye rinini, cyangwa wambare agakoriye kariho ibuye rya korayi, uzajya ufata ukarikorakora rinini rifatika. Ikindi, iri buye rishiramo imbaraga vuba, niyo mpamvu rifata iminsi myinshi kugira ngo ryongere rijyemo imbaraga. Rifata iminsi ijya kugera kuri 7. Urarikoresha nk'iminsi 15, ukarisharije iminsi 7, ukongera ukarikoresha. Biba byiza kurishyira mu mazi arimo umunyu, kuko niyo milieu naturelle yaryo. Ubani uzakoreshe pacuri. Affirmation yindi ni ukuvuga ngo j'accepte toutes mes potentialités d'expression avec sincérité et amour. Ndemera ubushobozi bundimo mu kwigaragaza, kandi ndabyemera mu manyakuri no mu rukundo. Ahangaha ntukajye wigirira opinion itariyo wowe ku giti cyawe. Urugero, abantu bashaka kukureba hariya bakaguha inyito runaka, uriya n'uyu, uriya n'uyu, ntuzisananishe n'ibyo ngibyo. Iteka jya wibwiza ukuri, umenye uwo uri we. Urugero, ntukavuge ngo njyewe sinzi kubyina cyangwa sinzi kuririmba, ni urugero nshatse gutanga. Cyangwa ngo ntabwo uzi ngo gutega ugutwi ngo ibyo by'indirimbo, cyangwa ngo ntabwo ushobora kuvuga mu ruhame ngo abantu bakumve. Iyo ni iminyururu iba yarashyizwe aho ngaho na roho yawe, ikakubuza gukora mu buryo bwo mu mwuka. Uriho, ibyo ngibyo kuba uriho bivuga yuko utuwemo n'imbaraga ruremye, kandi izo mbaraga zigira impano nyinshi, zigira itarano nyinshi cyane ukwiye gucuruza. Reba iyi si utuyemo, urebe ibyiza biyigize, umenye ko nawe hari ibuye ryawe ugomba kuzana aho ngaho. Reka imbaraga z'ubuzima zikorere muri wowe, kandi ushimishwe no kugenda uvumbura ubushobozi wifitemo, ubushyire hanze. Ibi uzabifashwa n'ibuye rya quartz enfumé na œil de tigre. Quartz enfumé nijya gusa nk'irimo umwotsi, ibara rijya gusa nka cendre, na œil de tigre. Hanyuma ububani uzakoreshe citron. Affirmation yindi ni ukuvuga ngo avec discernement, je considère ma force créatrice comme une source d'accomplissement. Elle donne un sens à mon existence. Mbanje kubirondora neza, fata imbaraga zanjye ruremyi nk'isoko yo kunyuzuza. Ibyo biha icyerekezo mu buzima bwanjye. Ibyo ukora byose biganishe mu cyerekezo cy'imbaraga ruremye. Himba, gerageza ibintu utazi usanga ushoboye. Iga, va mu nzira waharuriwe, iharurire izawe. Shakisha ibisubizo mu zindi nzira zitagenwe n'abantu, kandi inzira nziza z'ukuri. Hano bizatuma wimenya, umenye ibyo ushoboye, kandi ubuzima bwawe uzabuha icyerekezo. Ufite impano nyinshi cyane zikurimo, zikugize undi muntu adashobora kugira.
n'undi nuko ateye, n'undi nuko ateye. Wifata izo mpano wahawe ngo uzirye nk'urya amafaranga y'amibano, cyangwa se ngo uzifate uziraze nk'uko umuntu araza umurima, cyangwa ngo uzishyire munsi y'igihuru. Menya ko izo mpano zifite, zikoreshe mu byo ukora byose, kandi iyemerere ko ufite isano ridakuka rihoraho uhuriyeho n'uhoraho. Ufite isano ridakuka rihoraho ritanyeganyezwa uhuriyeho n'uhoraho. Iryo sano ni imbaraga ruremye. Iyo mvuga imbaraga ruremye bantu mu mubiri, bana buhoraho mu mwuka, ndagira ngo mbabwire ko iyo ubyaye uba waremye. Ushobora gufata igipupe ukagishyira hariya, ushobora gufata kurema biturimo. Iyo uvuze, icyo uvuze kiraba, ntabwo turabimenya. Niyo mpamvu mukwiye kujya mwirinda kwaturira ikibi ku bana. Ibuye rizagufasha muri ibi ngibi ni topazi. Ububani ni ubwa pin, icyo giti cya pin murakivuga. Indi affirmation ni ukuvuga ngo tout ce que je fais approfondit ma confiance en moi. Ibyo nkora byose byongera icyizere nigirira muri jyewe. Kuba hari ibintu ukora bigatungana ibindi ntibitungane, ibyo nta kintu bivuze. Icyangombwa ni uko uvana isomo mu byo wakoze byose ugatsinda, ndetse ukavana isomo mu byo wakoze byose ugatsindwa. Ahangaha nibyo bituma igihe gikurikira ubasha kurenga hahandi wari uri hatumye ngo se utsindwa. Injira mu gikorwa, nibwo uzamenya ibyo ushoboye, ndetse umenye n'amasomo akomeye cyane ushobora kuvanamo. Ahangaha ntabwo uzongera kuvuga ngo ibisimba ishoboye, ahubwo uzavuga ngo ndimo ndatera imbere kandi nzabimenya. Iyi attitude mentale, iyi myitwarire yo mu mitekerereze, ni ibanga ry'abantu bagira icyo babika muri bo kidashobora kunyeganyezwa n'ikiriho cyose. Izo mbaraga ruremye babika, uko kumenya ko gutsinda no gutsindwa byose biva mu isomo ryiza, bituma babasha gutsinda mu buzima. Guhera uyu munsi nawe tangira iryo hame urigire iryawe, umenye ko ibyo utangiye byose ugatsinda ni byiza kandi biva mu isomo. Ibyo utangiye byose ugatsindwa nabwo tant mieux, tant pis, ariko uvanamo isomo kandi rizatuma ubutaha ubasha kugira icyo ukora. Ibuye uzakoresha ahangaha ni ibuye rya marakita cyangwa marashite. Uzakoresha ububani bita neroli, buzagufasha. Affirmation ya nyuma nivuga ngo mes actions favorisent avec amour l'épanouissement de toutes les personnes concernées. Ibikorwa byanjye biherekejwe n'urukundo bituma abo ngerekejeho bisanzura, bikabagira umumaro mwiza. Biherekejwe n'urukundo. Iyo urimo gukora uko ushoboye kugira ngo urengere inyungu z'abagukikije, ibyo ukora byose ubiberekezaho ubagirira neza, uba urimo wikorera neza wowe ubwawe, mu cyo bita la logique de l'ordre cosmique, kandi urimo gukonkretiza icyo bita la volonté de la force créatrice.
ubushake bw'imbaraga ruremye ni uko ibyiza byose ukora ubyerekeza ku bandi, ubwo nawe uba ubyikoreye uri uwa mbere, ariko mu kubikora ubikora bwa mbere ubyerekeza ku bandi, ubundi warangiza ugatuza. Ibi byo birizana, biraza. Hari umwitozo ushobora kujya ukoresha. Jya utekereza yuko wowe n'abagukikije muri ibice by'umubiri umwe. Wowe ufate role y'ubwonko, uba ari wowe utegeka imirimo, igizwe n'ibyo bice by'umubiri byose. Ukore ku buryo nta gice cy'umubiri na kimwe kiza gukomereka, kiza kubabara, kiza guhutazwa. Ubaze ko wowe n'abawe na famiye yawe, urugero, cyangwa se n'abagukikije bandi, muri ibice bitandukanye bigize umubiri, wowe ufashe role yo kuba ubwonko. Niba ubaye ubwonko rero, imitekerereze no kugena ibikorwa biraturuka muri wowe. Ugomba gukora ku buryo kuva ku musatsi kugera ku nzara z'amano kugera ku kirenge cyawe, nta gice cy'umubiri kiri buze guhutazwa, kiri buze gusigazwa inyuma, kiri buze kwibagirwa ngo ukibagirwe mu byo ukora, ukirengagize, ukibabaze, ugihutaze. Oya, ugenzure ko nta gice na kimwe cy'umubiri cyasigaye kitagiriwe ineza mu nzira y'urukundo rw'imbaraga ruremyi zitugize. Mu nzira yo mu mwuka, uriho wese ni igice cy'umubiri umwe rukumbi. Uwo mubiri umwe rukumbi n'uhoraho. Mu buryo bwo mu mwuka, umwana w'uhoraho hava akagera, ikiriho kitari mu nzira mbi aho kiva kikagera, ni urugingo rugize umubiri umwe rukumbi w'uhoraho. Niyo mpamvu imitekerereze yawe igomba kugenwa n'imitekerereze y'uhoraho. Niyo mpamvu ibyo ukora byose bigomba kuba ari bihesha so icyubahiro. Niyo mpamvu mu nzira zose ugeramo hari bitazemera, ubigayirwe, uvugwe, ariko uzabikuramo isomo, ukomeze ugende. Imvuza rusaku n'imvuza rusambutse zizagera igihe zivuge, ubikoremo isomo, ukomeze ugende. Ibuye uzakoresha ahangaha kugira ngo ugere kuri iki ngiki ni egg marine, ukoresha n'ububani bwa galbanum. Iyi chakra ya gatanu, urumuri rwayo iruyobora rujya imbere. Polarite yayo ni yang, ntabwo ari yin, ni yang. Fonction, ibyishinzwe ni individualité, wowe ku giti cyawe. Hyper-développement de la personnalité, uburyo bwo gutera imbere kwawe wowe ubwawe. Expression de soi-même, inspiration, amplitude spirituelle, transformation de l'angoisse, guhindura imihangayiko, et d'autres sensations oppressantes en acte constructif. Gufata ya mihangayiko yawe na bya bindi wajyaga wiyumvamo bikubuza amahoro, ukabihindura ibikorwa byubaka kandi byerekeje inzira nziza n'umujyo mwiza. Kuba urema ibintu bifatika bikabaho, kubasha kuvugana n'abandi, kugira icyo bita charisme, médiumnité, kubasha guhanura, sens artistique, kubasha kuba umunyabugeni n'umuhanzi se simbizi. Voix, mime, geste, calme, méditatif. Iyi calme méditatif ni ngombwa cyane. Organe et fonction de ces organes.
iyobora izi corde vocale, imiyoboro cyangwa iyi migozi ijyana amajwi, système respiratoire, inzira y'ihumekero, ku nuque, ijosi no mu irugu, thyroïde et parathyroïde, maxillaire, rapidité de la réaction métabolique, harmonisation de la croissance physique et spirituelle et mentale. Om Shanti, ngiyo chakra ya gatanu. Uwiteka abarinde.